Urakoze. Kuri ibi bintu ndagira ngo tuze kwinjira ahantu hakomeye abantu bari buze gukunda cyane. Hari abantu bahari nzi neza ko bahari bemera ko bapfuye kandi ko Kristo yabapfiriye ku musaraba, bakemera ubuntu ko twabonye na Kristo. Sibyo? Ariko nyuma yabo urumva se, hanyuma bakavuga bati turi abana b'iki? B'Imana. Hanyuma bamara kuvuga bati turi abana b'Imana, bakavuga bati twaranatsindishirizwa. Sibyo? Ariko bakavuga bati attention, ibyo bintu si ibyo gukinisha. Ibyo bintu si ibyo gukereza. Mu minsi yo kujijwa icyo kintu kibamo cyane. Gisa nkaho ari ukuri kuturuka ku Mana, ariko gitambitsemo ikinyoma cya Satani kuko harimo kujijwa. Gisa na wa Bibiliya iravuga ngo reka Satani ajya yigira marayika w'umucyo hafi kuyobya n'iki? Intore z'Imana. Ako urumva icyo kintu? Nemewe ko natsindishirijwe, ndanabyizera kandi ndanakiranuka, hanyuma Kristo azakubwira ngo sinigeze nkumenya. Kandi naravuze n'izina rye. Ese mu minsi yo kujijwa ibyo bintu twabibayemo cyane? Twabibayemo. Noneho ndaza kugera kuri iki kintu kivuga ngo turi muri cya kizana ikibi. Sibyo? Ikibi ni Satani, icyiza gituruka ku Mana. Umwuka ukoresha ikibi, niko twabivugaga. Umwuka ukoresha ikibi uturuka kuri Satani. Umwuka ukoresha icyiza uturuka ku Mana. Ni byiza ngo habeho ubusabane bwawe n'Imana kugira ngo cya kibi gihagarare muri wowe, icyiza kigize gute? Kibuka. Iyo nyigisho twarayigisha kugira ngo tudakereza iki? Ubuntu twagiriwe. Bivuze iki? Bwa buntu wagiwe umurindishije wibutesha agaciro ukora iki? Ibibi. Mu minsi yo kujijwa icyo kintu twarakigishije. Kandi mu kuri kw'ijambo ry'Imana. Uko ntabwo ari ukuri. Mbonera no kuvuga ko hariho n'umwuka. Umwuka, kuko Satani afite umwuka ubiherekeresha ibimenyetso n'ibitangaza kugira ngo ushyigikire ba bandi mu byo barimo, bemeze ko ibyo barimo gukora byaturutse ku Mana. Twabaye mu minsi yo kujijwa. Urumva ibyo bintu? Iyo minsi yo kujijwa, reka mbabwire, mba mu minsi yo kujijwa ntabwo mbabeshye. Nigeze kubwiriza ijambo ubuntu bw'Imana. Ntegura umutwe witwa ubuntu bw'Imana, kuyibwira abantu kandi nababwiye ubuntu bwa Kristo. Kandi icyo gihe nari mu minsi y'iki? Yo kujijwa. Urugori rw'ibyaha rwari bukiri muri njyewe, ubwoba bw'urupfu bukiri muri njyewe, kuko impamvu nari ifite ubwoba bw'urupfu, reka mbakubwire, natinyishwaga cyane no kwatura ibyaha byanjye. Ariko mu minsi yo kujijuka natura ibyaha byanjye nta wakozeho. Abantu bashobora kubyibazaho, ego sinjya kwaturira? Abantu bajya bavuga ngo abantu bigisha ubuntu ngo babuze abantu kwatura, babuze abantu kwihana. Ariko ego buriya ijambo ry'Imana rijya rimfata rikangeraho rikamvuguta, sibyo? Nkakubwira yo uziko namenye ko ndimo kera namaze kugera gute? Kandi ikigaragaza ko bituruka ku Mana ntibintera isoni, ntibinantera iki? Ubwoba. Nta nubwo nabivugira mu kwihisha. Ariko mu minsi yo kujijwa wowe ngo rero akugenza ngo hirya atagira ate? Atabyumva. Atumva.
akamenya uwo uri we kuko mu minsi yo kujijwa tuba dushaka guhisha abo turimo satani akora igikorwa gikomeye cyane cyo guhisha uwo uri we niyo mpamvu umuntu afata igihe akajya gusenga ahantu akiherera ngo agiye kugera gute ngo imana ngo imukureho bya bintu b'abantu badahari azaza ameze gutya hano wa muntu iyo niyo mu minsi yo kujijwa yego sibyo turagenda tubigaragaza ariko mu minsi yo kujijuka dusenga gute dusenga ubudasiba uko tugenda kristo atwemeza ko turi babi uko tugenda atwemeza iby'icyaha kuko twavuze ko umwuka twemeza iby'icyaha uko dukomeza kwemera iby'icyaha tukamera n'ibyo gukiranuka kw'imana kera tuba twasengesheje umwuka uko niko basengesha umwuka iteka ariko mu minsi yo kujijuka gusengesha umwuka twari itsimbaga hari abantu batekereza ko mbibabwira ko hariho imyuka y'ibyaha n'imyuka y'ibibi imyuka y'ibibi n'imyuka y'ibyiza ibyo bintu ni ikinyoma cya satani ahubwo hariho imyuka ibiri hari umwuka w'imana n'uwa satani hari n'umwuka wa satani ariko mbabwiza ukuri umwuka w'imana utumenyesha ukuri ntutumenyeshe icyiza utumenyesha ukuri reka aka kantu bagira ngo abantu ibi bintu abantu bagira babyumve ndababwiza ukuri ukuri umwuka wera amenyesha ukuri ntabwo amenyesha icyiza n'ikibi kubera iki ni iyihe mpamvu umwuka wera amenyesha ukuri umuntu warangiritse kubera icyiza n'ikibi yariye mweteni ku buryo ukuri nako kugenzuza icyiza n'ikibi kandi ukuri si umuntu erega ntabwo umuntu yagenzura ukuri nta mbaraga dufite zo kugenzura ukuri ntabwo ushoboka ikintu umuntu warekinye yesu yabwiye abigishwa be n'abantu bari bamuri imbere ari kubaganiriza babwira uburyo amategeko ameze arababwira ngo bababwiye ko ngo ariko njye ndababwira ko umuntu uzahana aba akoze icyaha icyo ni cya cyiza bavuga ariko mvuga urukundo kuvuga ngo ariko njye ndababwira ko n'umurebye gusa akamwifuza kera uzi ikintu yose aho ngaho yarabuze nk'ufashije yaravuze ni nakamero kanya kuko ninde muntu wareba umugore ninde muntu yesi yigeze kubivuga nanjye ubu ntabivuga haje umuntu mukamurega irari ninde wamutera iwe aka ni akamero k'umuntu bavuze ngo wasambanye abantu bagutera amabuye ariko bavuze ngo irari baravuga bati ni akamero akamero k'umuntu umuntu yigeze kumbwira abonye umugore wanjye none aramubwira ngo umuntu wese ntabwo akubwira ngo iryo rero si imana yari impaye nasetse kandi abantu akamero k'umuntu niba abyitaho ntabwo bakwitaho ntabwo bakwitaho ariko reka mbabwire mwumvisha ubugome bwa satani kubwira abantu ko ako kamero uko bameze kandi niko bameze ntabwo ari cyo nshaka kuvuga ari umwuka uba hanzeho yego ari umwuka wera wumva ukuntu satani ari umwuka ntabwo ari cyo ndi kuvuga yego ako kamero kacu uko tumeze aravuga ngo ni umwuka uba hangaho ni umwuka uzanwa na satani yego bamwe babyita n'amazina ati mbonye imbwa ati mbonye ihene ati mbonye ingurube ati mbonye umusambi mbonye umusambi inzoka ati mbonye inzoka ibyo mwese murabizi mu minsi yo kujijwa twabinyuzemo reka mbabwire iyo niya myuka ihagarira ibyo bintu ariko ako kamero niko tumeze nimba ngo kuko turi ibyo urirwa wigora yesu yaravuze ngo dore mu mutima w'abantu kwiba gusambana kwica kuroga ibyo bintu ntabwo bigeze bizanwa na satani byazanwe n'uko yari ku giti kimenyesha iki byazanwe n'uko yari kimeze kizana iki bizakorwamo n'iki n'ukuri
ubwo mushatse kuvuga ko umutima w'umuntu uwo ari we wese kubwa kamere nuko reka mbabwira niyo mpamvu mbabwiye muri mwebwe ndi kubwira musenga cyane ngo bihagarare ntibihagarare yego kuko muri kwirwanya isomoko wa satani ubiri bo barakubwira njyewe reka mbibabwire mu minsi yo kujijwa si wabivuze nasenze iminsi irindwi mu rugo bayo bakize sibyo ntabwo twari twabuze ibiryo sinari nabuze minerivari sinari nabuze ibyo kwambara ni ukuri ko imana nasengaga nshaka ubugingo utaka ibyaha bihagarara noneho nibimara guhagarara imbaraga z'imana zinzeho ukore ibitangaza noneho ibitangaza bitangire byigaragaze ariko muri ka kamero k'umuntu ibyo bitangaza sinabishakiraga iki ibyiza mwumva ukuntu akamero k'umuntu arikokwa kugira ngo nemeze abantu uko nsenga imana kandi n'imana nayo ibyayo ntibyanga ariko urabona ko ngewe mubana kuko rimwe nigeze gusenga ndarira cyane nayo ibyanga ariko mana kuki utahama kuvuga ku ndimi nshyashya ntume ku mwuka wera unshinje iki unshinje iki muri ya minsi yo kugera gute yo kujijwa hari abantu babwira ngo ibyo byaha byawe fata igihe usenge bizahagarara no ni ukubeshya nawe byahagaze n'imbaraga za satani kugira ngo ba bantu bakomeze bagume imitsi mu minsi yo kujijwa ariko icyiza cy'ibyo byiza imana irayirengagiza bibiliya ivuga ngo imana yarayirengagije iyo minsi imana yagize gute yarayisupurimye hahandi twagendaga ukavuga ngo aka gashishi ntakakandagira ndabyibuka nigeze gufata isuka nyivana mu kagarama mu rugo nca mu gatenga nca hano ubundi santire diridiri ndamanuka no mu gatenga nyifite ubundi ngiye gukata ngo nca ahantu bataza kuyibona umutima urambwira ngo uraba wibonye reka babibone bamenye ko hari abana b'imana ubwo nari ngiye gukora iki guhara ku rusengero ari byo nibwira ko byari umurimo w'imana kandi nowe yari iminsi yo kujijwa ibyo ngibyo byose narabikoze ariko ntabwo byigeze bimara mu rugori rw'icyaha ntabwo ibya pe ntabwo byigeze bishira ibyo rero nibyo nababwira ntabwo ibyaha ari imyuka ituruka ku badayimoni nk'uko bajya bibabwira icyaha kiturimo ni kamere aho se umuntu ashobora kwibaza ngo ubwo ntutubwiye ngo uya hari abantu bajya batubeshyera ngo tubwire abantu gukora ibyaha ahubwo tubabwiriza kubireka burundu kuko tubabwira umuti buri gahunda umuti wa mbere umuti ni ukwemera ko urwaye kuko ntushobora kujya kwa muganga utemeye ko urwaye rero ikibazo cya muntu ni ubuze n'abarwayi hari abemera ko barwaye ariko bagashaka kugira icyo babikoraho yego ubaza kwivura abarwayi kwivura wakivugutira imiti magendu se rero yakuvura kwica ahubwo ko ibikwishe burundu usanga umuntu agenda ameze gutya urwa magendu urwaye malariya urumva ukamuha umutwe urugero bigahora utitira kubera iki ntabwo wigeze umenya icyo urwaye ntabwo wamenya icyo urwaye icyo urwaye rero ni uko wavurutse ni uko uteye ni cyo nicyo urwaye mukundwa utwumva icyo nicyo urwaye urwaye kuri ubu urwaye ubungubu urwaye kuba ariyo ku giti kimenyesha icyiza n'ikibi nicyo urwaye iyo niyo kamere yawe turakubwira icyagukiza ni ukumenya ukuri uko kumenya ukuri rero kandi neza bivuze ko kuzaba batura ntabwo ukuri ari igihe umuntu ashobora kuvuga ati ngiye gufata igihe nsenga imana imenyesha ukuri yego no ese amasengesho ibyo si bisaba amasengesho bene zawe ibyo bisaba ibyanditswe byiza
kandi hari umuntu ugiye kuvuga ati ngiye kuyinyuramo yose nyine hari umuntu ugiye kuvuga ati noneho ko muvuze gutyo reka nyinyuremo yose nyisome reka mbabwire imana niyitwinginga yego ikatwingingira mu bandi mu bana bayo kandi kugira ngo twiyunge nayo ubu biravuze ngo ubu ngubu turimo turabahendahenda turi kubahendahenda tubatereta ngo mwiyunge n'imana binyuze muri aya magambo tubabwira kabisa ni umuntu wumvishije ijambo menya ko imana ishaka kwiyunga nawe wigira ikintu ubikoraho dore ikintu ni kimwe gusa kristo yapfiriye ibyaha byawe ku musaraba abikuraho ibyo urimo gutekereza wakoze n'ibyo wakoze byose yarabipfiriye dore ikintu kimwe gisigaye ni uko ibyo bintu byize uraba wiyunze n'imana kandi urabumenya ukuri kandi urabumenya ukuri kandi ukuri kurakubatura ukuri kurakubatura rero umuntu umwe ubundi ni formula simple ariko abantu bamwe kandi wigeze kumwanyiriza kera abantu bajya batinya kugira ngo ahantu wenda kuko turimo kugenda tuganira turimo kugenda tujya dutanga n'umuti abantu babikurikirane neza hari abantu bavuga ngo yewe impamvu nahisemo kuganira kuri ibi bintu ni uko abantu badushinja ikintu gikomeye ngo tubwirize abantu gukora iki ibyaha ariko siko bimeze tubabwiragira umuti imana ntishobora gutesha agaciro amaraso ya yesu kirisito amaraso yesu kirisito yatanze ngo iteshe agaciro gukiranuka kwayo ubwako kwimanukiye ngo igufate gukiranuka kw'amategeko igusumbishe gukiranuka kwayo ngo nirangize ducire urubanza ukoresheje amategeko kandi ayo mategeko ageze ku gukiranuka kw'imana ahinduka ubusa yego si imana si imana iri mu makizi imana si imana yabaye kuko yabaye neza bivuga ngo nari ndi kukwibutsa ko imana si iriba imana si iriba irica se imana si iriba amategeko ntayireba fata umwanzuro hinduka tangira ugere gutya senga yingiye n'abadayimoni baje ariko reka mubwira ikintu najyaga mvura mu minsi yo kujijwa twatinya agasatani twatinya abadayimoni rwose ku rwego uravuga ati noneho wareba umukobwa ukaba umuntu w'umudayimoni uravuga ati uzi ko abadayimoni banyatatse sibyo kubera iki irari kurimo ryazamutse utangiye kubeshyera abadayimoni ariko ukuri kuravuga ngo si abadayimoni niko uteye uko niko kuri n'umukobwa uramubeshyera si we ubazamuye si we ubazamuye uri umubeshye niyo bari kumwe nawe bakuje mbese niko uteye ibizabashyiramo udatera ukuntu abantu bari bose ko tubwiye gutyo none se satani akora ate satani uko akora ni ukujijisha aheza abantu mu bungabanga bo bagahera mu minsi y'urujijo kuko ba bantu bazajya kurekarama imbere ya yesu umwami twahanuye mutibwira ko bari abantu babikoraga babeshye ntabwo umuntu uzajya kubwira yesu ngo mwami ngo twabwije mu izina rya isi izina rya kirisito rya he ryaho twari mu izina mu ijuru umuntu wavuze ngo agiye kuribwirizamo umuntu uzatinyuka guhagarara imbere y'imana akajya kuri karama azaba yarabikoze koko kuki yesu azamubwira ngo sinigeze kumenya ntabwo ari uko atigeze asura abarwayi kuko hari n'abasuye abarwayi azabwira gutyo kuki yesu kuki icyo kintu mutakibazaho
kuki wandi ntabwo umuntu wahanuye ntabwo umuntu uzavuga ngo Kristo ngo ye umwami ntahanuye izina ryawe ari uko yahanuraga abeshya yarahanuraga bigasohora ntabwo wajya gukompreninga uzi ko nakubwenga Imana izaguha imodoka kandi nabizi ko yabaga bibona akanabibona kiguha ariko ko ukwiye myuka irahari ariko azajya kubaza Imana nigeze guhanura abantu batatu birapfa iminsi yo kujijwa se iminsi yo kujijwa twarabibonaga reka mvubwire nigeze kubona ubukwe bw'umuntu ndagenda ndabimubwire naho bwabereye nkubwize ukuri naho bwabereye nari nahabonye mu nzozi n'ubu hari amabuye amanuka simbivuga kugira ngo batamumenya hari amabuye hari n'itorero ritari abantu bagiye gukorera sare namubo yewe we neza neza ndagenda ndabimubwire byarabaye hari n'umuntu tuziranye ngo ntabwo tumuvuze mana hari n'umuntu tuziranye kugira ngo manurire umuntu ngo wamwogeye i Burundi nimubwira rire ati koko ati navuye i Burundi iminsi yo kujijwa ereko se reka mubaze ego reka mubaze kitagihe iyo Yesu ni wari kujya kureka njyewe kandi ndabwira abantu ibintu biba izi gute ntajya ese mugira ngo abantu bazajya kurekera Imana ni abantu bagize gute iki kintu mukibazeho iki kintu mukibazeho ariko reka mbabwire ikintu kizaba kukubwira abo bantu ikintu cya mbere kizabarimbura bifata uko batari ngo muri kahatabona ngaho umwijima uba uba ntabwo ari ukuvuga ngo umwijima uri nguha kure uwo muri kaho umwijima uba nta handi muri kamere kugira ngo ntifata uko nari ikintu kizabarimbura nuko batifasha uko bari buriya nicyo kintu cyonyine kizabarimbura ntabwo kwiyemera kwabo bakajya no kubaza Imana ngo udusize kubera iki bumvaga bakiranuka bifite ahantu bituruka muri mwana wanjye ndagutabaye mwana wanjye ndakurengeye bajya babibwirwa umuntu ubwirwa gutyo buri munsi kandi kizabakubwiramo bibwira ko hari parite ubwabo bafite hari ukuntu ngo ari intore z'Imana hari ukuntu Imana ngo izabarengera ibyo bintu barabyibwira natwe reka twabaye muri bo muri ya minsi y'ubujiji iyo nza kumera iyo Kristo aza sibyo iyo Kristo aza akansiga nari kureka wasenze iminsi irindwi nasenze iminsi irindwi ntashaka ibiryo reka narabize nariye mu gatenga hariya mu cyumba cya Elayo reka nanahavuge ndimo kubaza Imana ati Imana unziza iki nkorope ku wa mbere nsengera iteraniro ryo ku cyumweru nkore iki ngenze muri burakeye ngire gute n'umwuka wawe abandi bari mu byaha ako kanya Imana irakanga abandi ureba ukuntu nanjye nagukiranukiye muri cya gihe gikomeye umuntu uhagarara imbere y'Imana akavuga agakiranuka Imana izi ko akamere ke arakijya gusa Imana yonyine irabizi uri kubibwira yego mwumve iyo minsi twabayemo ariko nahindi kukubwira uka ka kantu ujye umbwira nk'ubu umuntu ashaka kubwira ati pa tuvuge umukire Zuckerberg afite miliyari z'amadolari buriya ziriya miliyari afite zishobora kubeshaho u Rwanda imyaka myinshi yose sibyo noneho we akaguhitamo akakubwira ati noneho yego wowe genda uryama ndabikwemereye sibyo nzajya nkumenyera kimwe cyose wumva ukuntu turi babiri nzajya nkumenyera kimwe cyose ngenda bishoboye wamubwira uti reka niba wabyemera njye nabyemeye ariko najya hagati navuga nari ku uyu muntu yambeshye nkumva ikintu dukora uburyo gikomeye iyo tubwira abantu ubuntu bw'Imana bakabwanga yatugiriye kuko yibufite bakanga kubwizera bakavuga bati ibintu atubwiye byatubeshye buriya birabyaha twabereka tutagiye kanyarira tudasenze iminsi yose buriya ibyaha byatuvaho
None abantu none abandi bintu bari kutwigisha ariko giye genda ndabashyiriramo kandi kantu kavuga ngo ari iki uwo mukire cyane akaza kambira ngo ngendo rya nzakoresha ntababeshye mu kuri mfite mu mutima nge nabyemera ubuzima ngo wabyemera ubuzima ngo wabyemera nuko muri ubuntu ntubimeshe iyaba ukiri mu minsi yo kuza reka nkubwire n'indi mpamvu ndi mpamvu ndi gusobanura reka mbanze nkubwire indi mpamvu wabyemera nuko wizeye Yesu kabaga cyane aho ngaho ndi kuvuga ngo yego ntarabizeye kuko amafaranga arayafite ariko ibyo imana itagaragara bisaba ko umuntu yizeza umutima akabagaho gukiranuka ariko uvuga baga akabagaragara n'ibyo gukora bigaragara namwizera kutubwira ngo uyihagararire nkurareka nkubwire kereka bikubwiye agahita afata umuceri imodoka y'umuceri akazana n'iki akaba abishyizeho akubwiye ngo genda nzabigukorera ntabyo wakemera wagera mu rugo batari ku none naryama ukamera nka wa muntu babwiye ati ceceka turaza kuguha igare habura umunota umwe akavuga ngo mwaha ni pombo niko wamera kwizera ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya nta n'akantu na gato karimo aba n'akantu dore rero niko twazanye kubabwira twizeye ijana iyo n'igihumbi ku ijana niyo byaba ibyo kuko turi abanyabimana kandi kubw'ibyiza kuko twemeranya iby'imana ihamya turi mu ijuru mu buryo bw'umwuka ibyo ni iby'imana ihamya kwemera rero kugera ku kigero cyo kwemera iby'imana ihamya kandi mo mbabona yo mo ndabona none bibiri iravuga ngo abisi ntibatuze buriya ntabwo umuntu wese buriya niyo mpamvu nanjye dore ko mbwire niyo mpamvu nanjye sinarwanya njye kwereka umuntu ko ndi umwana w'imana ibyo bikorwa n'abasatani ibyo bintu bikorwa n'abantu bareba yewe mpamvu umusatani yateye Yesu ngo niba uri umwana w'imana gira gutya reka nkubwire ntabwo mfite ikintu na kimwe cyo gupuruva ko ndi umwana w'imana haba na gace ntabwo ngifite kwerekana ko n'umwana w'imana kandi ndakereka abantu batakimenya yewe wereka n'abantu batabimenya werekane ibintu abisi batamenya kuko bibiri kuvuga ngo abisi ntibagize gute ntibayimenye kandi ntibabamenya kandi abisi ntibigeze banamwemera ariko bibiri kavuga ngo Yesu niyerekana tuzasa nawe ariko uwo muntu iyo Yesu yamwiyerekaniyeho ahita avuga ati uwo muntu uzi ko asa na Yesu umunsi Yesu azakwiyereka ukakwiyereka akakwereka iyo Yesu yerekana hari umuntu uhita umenya ko Yesu hari undi usa nawe ariko nkura uzi ko reka aba Yesu yerekanyeho ngiye wenda mu majyepfo ahantu kure kure nkamwumva avuga navuga ngo uyu muntu Yesu nawe uhita avuga ngo uyu muntu ari mu ijuru kubera iki ntabwo dutuye erega kumenya umwana w'imana nta nubwo binsaba reba ngo akora gutya ijwi rye oya ijwi rye mpita mbimenya kuko turi mu mwuka umwe reka nkwereke turi mu ijuru hamwe mwene data muranga ariko nkuvuge mu izina kuko turi kumwe yego ntakibazo ari mu minsi yo kujijwa yarabaga ati yewe yaratwirukanye nabivuga ariko yaratwirukanye navuga ati ba bantu ibintu bari kuvuga ariko Yesu yerekanwe kuri we sinahise nsa nawe kandi twembi dusa na Yesu rero nama mwiyerekana nabo mwiyerekana nta kibazo mfite cyo kubabwira ngo ngende umwana w'imana nta n'umwanya mfite wo kujya kuba puruvinga rwose urumva ariko Yesu niyerekana kuri wowe uzahita umenyaho
humura yesu ni yakamwe ariko babimbwira kumva sinshaka ko baba bandima ariko minota imwe twabanagamo bakajya baza bakabituganiriza noneho umva barimo barashaka kutuyobya ndabirukana ndababwira ngo baza ariko igihe naje gusanga kijya gihe nari gukora iki kikwemeza ko ndi umwana w'Imana namba iki ntacyo ariko niyerekana ariko umunsi Yesu yerekanwe kuri wowe baravuze uti pasi ni umwana w'Imana baravuze uti hari abantu bo bazi ko ngo Yesu ngaho ugaserekanwa kandi bisa nawe ariko kuri bo ntarerekana ariko umunsi yerekana kuri we akerekanwa uwo ari tuzasa nawe abantu bahita bavuga ko dusa nawe niko Yohana yavuze ngo bakuru ubu turabana n'Imana ariko uko tuzaza ntikurerekanwa ntabwo twashaka kwerekwa ahubwo ntikore kwerekwa bariye bara ntabwo kurerekanwa kuko dusa nawe turabizi dusa nawe kuko dusa nawe turabizi neza n'imiti yacu ariko we niyerekana ariko Kristo niyerekana abantu bazamenya ko dusa nawe ariko turinginga Imana ngo yiyerekane abantu kuko abantu bavuga ati barabahungu turi mu mahoro y'Imana dutuye mu buntu bw'Imana niho tuba niho turyamye niho tuba niho turyamye ntabwo badufite bwo gupfa nta kibazo ndakubwiza ukuri sibyo hari abantu bavuga ngo umfuye najya mu ijuru kandi ndirimo ndakubwiza ukuri ko ndi mu ijuru kandi ntabwo dufite ko improvinga ngo abantu bamenye ko turi oya niyerekanwa bazamenya ko turi mu zikiri muri iyo kominote nari no kuvuga twigeze kubana ngo mwembi hari umupasiteri wigeze guhaguruka yigisha agitangira abaza abantu twari twicaye mu rusengero arangije abaza abantu ati se ndashaka kumenya ninde muri mwe wumva uyu mwana Kristo aramutse ahindutse yaganije ase reka nibaze iki kibazo abantu bakunda icyo kibazo kubaza icyo kibazo kandi nubwo ko ari abakristo oya kristo aba ariye reka turangize ibyo bintu reka tubaze turangize ibyo bintu abantu bajya bakora reka mu gihe ntabwo nako kamushaka kwibaza niyo mpamvu nyine nshaka kukesera kuko ubundi iminsi ubundi kristo ntabwo yari abaye ntari kure yacu ntari kure yacu arahari n'ubundi Yesu ni yacu oya ntari kure y'umuntu ariko bavuze ngo ni Kristo aramutse ageze aha ngaha ninde wajya mu ijuru habura n'umwe aravuga ngo muhaguruke mbasengere rero kuko ntabwo biratangaje kubona urusengero rwuzuye abantu kandi baje gusenga Kristo kandi baje gusenga bose nta n'umwe Kristo aje wajya mu ijuru arabagurutse arasenga arangije arongera arabaza ku nshuro ya kabiri ngo noneho rero ubu ngubu bwo mu maje gusenga ninde Kristo aramutse aje wajya mu ijuru haguruka umuntu uwo muntu umwe nyuma naje kumusanga ndamuganiriza ndabanza gusanga nubwo yahagurutse ariko yari ari mu minsi yo kujijwa cyangwa gutinyuka ariko uruvuka gutinyuka uwo muntu azaba ahagaze kugenda akavuge ngo mwami
azafite gutinya azafite gutinya azafite gutinya naje kugira utari warenga ugira ngo uwo mpasteur ajya kubasengera ubwo binje mu rusengero ntibari basenze eh ubwo binje mu rusengero basaba imana imbabazi z'ibyo biriwemo koko baze ko ariho basaba imana imbabazi sibyo pasteur aravuze ati ndo hakubuka habura numwe kandi bazisabye arongera abasengera arongera aho gato ni hakubuka none habura numwe urumva ndagira ngo nkubwire ko umutima w'umuntu n'urya ruswa nkunda Yesu nkunda ijambo ry'Imana muri Yeremiya mu gice cya 17 umurongo w'icyenda niho habamo umutima w'umuntu urashukana kurusha ibintu byose ngo ufite indwara ntabwo ujya wizera gukira ufite indwara itajya yizera gukira ntiwahaguruka ntabwo wahaguruka mukundwa ufite indwara ufite indwara niyo mpamvu rero gukira k'umutima w'umuntu ntabwo Imana iza ngo ifate wa mutima iwuvure iki uzuko abantu bagira mu mutima urya ruswa urabizi neza neza usurashukana ufite indwara kandi ntujya wizera gukira nicyo kibazo cyawe rero tunasoza iminsi yo kujijwa tuzayikoraho ibiganiro byinshi maze kubyumva kumva ndumva byabaye byinshi cyane iminsi yo kujijwa reka rero tubabwire reka abantu batagera kuri cyane bakagira ngo tubabajwe ngo nuko twayibaye ntitubabaje imana yarirengagije ariko tubabajwe n'iki ntabwo tubabaje imana yarirengagije kabisa niko bibiri ivuga imana yarirengagije ariko imana ifite urukundo rukomeye ifite urukundo abana b'abantu twebwe ntabwo tugira tubyemere hari akantu kamwe iyo imana igiye kunyigisha ku kintu irabanza ndabanza nkashyiramo akanjye nkagerageza hanyuma rero nakahagira uri kumva nkahita amenya ko imana yo yonyine ikiranuka kera nkaba ndakize kandi ndaba mvuze ukuri ubukize reka iminsi yo kujijwa noneho rero icyo nkubwira urukundo rw'imana rwiza reba ibyo bintu byose byarabyirabije ikibabaje nibutse abantu aka kantu icyo akoze yashyizeho umunsi kandi uwo munsi warabaye kuko mbishyize mu nzagihe uwo munsi wabaye gorogota ku musaraba kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho icyo akoze atuributsa abantu kutamwizera amaze ntumushatse kuvuga yuko umuntu utarizera amaze gucibwa ngo iteka nibatizere baracyafite amahirwe hari ibintu bibiri abantu bakwiye gutandukanya birivuga iby'icyaha ikavuga n'ibyo gukiranuka ariko nivuga iby'ibyaha icyaha n'ibyaha bitandukanira bivuze kuko uvuze mu kwizera icyaha kiriho ni ukutizera imana kiriho ni ukutizera imana kandi icyo ni icyaha pe kandi bituruka mu kwizera kandi icyo gukurikije n'ahandi hantu bituruka rega bituruka mu kwizera yohana we yaravuze ngo icyo cyaha kiricisha icyo ni cyo cyaha cyicisha reka ntumuvuze cyangwa kumushyiraho clarification murashaka kuvuga ko hari abantu bari mu irimbukiro twabona kubi abatizera se kandi yaba abatizera abari n'abasomere se tunasoma batagiramo n'amagambo yanjye umwizera ntacirwa ku iteka ariko utamwizera aba amaze nabonaga imuvana mu rupfu n'ubundi aba ari mu rupfu imuvana mu rupfu nawe se twese twasanze twese ntibasanze ko twese twari mu rupfu ikatubwirishwa
umwuka ahe apfuye mu buryo bw'abantu ariko ahindutse muzima mu buryo bw'umwuka burya Yesu abantu bamubonye apfuye mu buryo bw'abantu ariko ahindutse muzima mu buryo bw'umwuka uwo mwuka rero niwe yabwirishije ya mwuka yahindutse itumbiraga Imana cyane I'm not going to be able to do it. Birivuze kumwizera adakirwa biteka icyakoze utamwizera ahamaze iki ariko se ego ndibaza iminsi yawe yo kujijwa iminsi yawe yo kutajijwa yo kujijuka sibyo bitandukanye wasize tukaza bitandukanye ubutako ariko tuzabitandukanye ariko icyo nabwira abantu ni iki biratandukanye kure cyane ara muri rimbye ibyo bintu batigishaka ngo tuzakora ibyaha abyo yego abyo kuko turabakirana kuko turabakiranutse ntabyo kabisa ibintu ko basa twebwe twari dufite ubwoba natwe ari rero twibaza gatari ubwo uretse kwiyahurira basi umuratinyuka ugamiriza abantu badukurikiye kuri umukiranutse imana irabihamya Kupasa kirano. Kubereke. Nizeye. Nizeye ijana kwijana. Nashidikanyije. Imana. Ibyo yakoreye ku musaraba. Kandi kimana yavuze ariki? Aruko. Siko Pawulo yavuze ngo ibyakera byo. Kandi dore Imana yavuze ko ari ukuri ndore ngo ibyarabivuze iri ku musaraba. Noneho birarangiye byose birarangiye. Yeye kuvuze I'm sorry. Kandi